mu kinyejana cya 17 mu mujyi wa Quito mu gihugu cya Ecuador, umubyeyi Bikira Mariya yabonekeye umubikira witwa Mariana do Jesus Torres. Yamubwiye amagorwa yari kuzabaho muri kiliziya ndetse n'isi yose mu kinyejana cya 20 na nyuma yaho. Kubera uburyo iryo hishurirwa ryari riteye ubwoba, uwo mubikira byamugizeho ingaruka ziza no kumuhitana. Naho mu kinyejana cya 20, Bikira Mariya yabonekeye abakobwa batatu Kibeho mu Rwanda, abasaba gusenga ubudasiba no kwihana ibyaha kugira ngo amagorwa yari agiye kugwira isi aburizwemo. Tugiye kugaruka ku butumwa umubyeyi Bikira Mariya yatangiye muri aya mabonekerwa yombi ateye ubwoba, ariko kugeza ubu abatuye isi bakaba barabusuzuguye. Hagati yo mu mwaka w'igihumbi 1594 n'igihumbi 1634, Bikira Mariya yamaze imyaka 40 abonekera umubikira Mariana. Yamubwiye ko yitwa Nuestra Señora del Buen Suceso, byaje guhindurwa mu Cyongereza Our Lady of Good Success cyangwa Mwamikazi w'insinzi nziza. Dore bimwe mu byo yamubwiye. Yamubwiye ko Imana igiye guhana isi kubera ibyaha bitatu bikomeye. Ibyo byaha ni ugutuka Imana, ukwiyandarika gukabije ndetse n'ubuyobe. Bikira Mariya yabwiye Mariana ko mu kinyejana cya 19 n'icya 20 imyitwarire y'abatuye isi izahinduka, bagatangira kwiyandarika no gukora ibiterashozi, kubera ko icyo gihe isi izaba iyobowe na Satani ibinyujije mu baframason. Abaframason ni sosiyete y'ibanga igizwe n'abakomeye ishaka kuyobora isi, yagiye icengera inzego zikomeye z'isi zirimo na Kiliziya Gatolika, nk'uko bamwe mu banditsi n'impuguke babigarukaho. Mu mabonekerwa ya Sœur Mariana, Bikira Mariya umwamikazi w'insinzi nziza yamubwiye ko muri ibyo bihe bikomeye amasakaramentu azatakaza agaciro kayo, abakristo ntibongere kuyahabwa no kumva akamaro kayo kubera bari mu nzego z'ubuyobozi za Kiliziya bazabayobya. Yagize ati, muri icyo gihe abayobozi ba Kiliziya bazakoreshwa na Sekibi mu gusenya Kiliziya. Kubera abakristo bazabura inema ntagatifu n'izituruka ku masakaramentu, roho nyinshi zizajya mu muriro utazima. Abatuye isi bazababara cyane. Abihaye Imana bazaba bake cyane kubera kubura umuhamagaro. Ubuhanuzi bukomeye kandi buteye ubwoba bwahawe Sœur Mariana ku munsi Kiliziya yibukaho Yezu aturwa Imana mu ihekaru, hari ku itariki ya 2 Gashyantare mu mwaka w'igihumbi 1634. Icyo gihe Sœur Mariana yari ari gusenga imbere y'isakaramento ritagatifu, maze amatara yaramuritse kuri tabernakuru arazima, hacura umwijima. Uwo mwijima Bikira Mariya yamubwiye ko wagaragazaga ibihe bibi Kiliziya igiye kunyuramo. Bikira Mariya umwamikazi w'insinzi nziza yabwiye Sœur Mariana ko kuzima kwayo matara byerekana ko Kiliziya izayoborwa n'abashumba b'abanebwe kandi b'abashurashuzi, bazazimya ukwemera muri Kiliziya Gatolika bakavana urumuri rw'Imana muri Kiliziya. Bikira Mariya yabwiye Sœur Mariana ko izima ry'amatara rigaragaza kandi uburyo mu kinyejana cya 19 n'icya 20 abihaye Imana bazagabanuka cyane bikabije, kuko ingeso mbi zizaba zaragize abantu imbata ntibemera Imana. Yarakomeje ati, muri ibyo bihe by'amage Sekibi zibasira abana bakiri bato kubera ubuziranenge bwabo. Ni muri ubwo buryo abagira umuhamagaro wo kuba abapadiri bazabura, bikaba akaga gakomeye kuri Kiliziya. Muri ubwo buhanuzi gusa Bikira Mariya akomeza avuga ko hari abakristo banyabo bazanamba ku kwemera, bagakomeza kubabara bucece basenga Imana kugira ngo ibyo bihe bibi birangire vuba. Ubuzima bw'uyu mugaragu w'Imana Mariana do Jesus Torres ni nk'ubw'abatagatifu mu mateka ya Kiliziya, twavuga nka Teresa wa Avila na Katarina w'i Siena. Amabonekerwa ya Sœur Mariana do Jesus Torres yemejwe na Kiliziya, ndetse uyu mubikira ari mu rugendo rwo kugirwa umutagatifu. Mariana ni uwo muri Ecuador, agahugu gatoya kari karakoronijwe na Espagne mu gihe cye. Mu mabonekerwa y'umubyeyi Bikira Mariya yamusabye kubwira abantu kwicuza, kwibabaza, gusenga cyane no kwibagirwa bitangira kurokora Kiliziya n'isi.
Ibi ni nabyo mu myaka yo mu 1980 Bikira Mariya yabwiye Alphonsine Mumureke, Natalia Mukamazimpaka na Marie Claire Mukangango, abakobwa batatu b'ikibeho mu Rwanda, agahugu gato kakolonijwe n'Ababiligi. Bikira Mariya yabwiye umwe muri abo bakobwa ati, isi imeze nabi, igiye kugwa mu rwobo. Ari byo kuvuga guhora mu byago bidashira. Isi yarigometse, nta rukundo n'amahoro yifitemo. Niba mutisubiyeho ngo muhindure imitima yanyu, mwese mugiye kugwa mu rwobo. Haba mu butumwa Bikira Mariya yatangiye muri Ecuador mu kinyejana cya 16, nubwo yatangiye ikibeho mu kinyejana gishize, asaba abantu kwicuza ibyaha, gucika ku ngeso mbi no gusenga ubudacogora basabira isi. Ibi byose ariko ababikurikiza ni bake cyane bashoboka. Byabaye nko kwigisha amatabaro, nta utega amatwi by'umubyeyi w'Imana nyina wa Jambo avuga. Bikira Mariya asaba abakristo kuvuga ishapule cyangwa rozari buri munsi. Ni amasengesho abapadiri bavura abantu bahanzweho na roho mbi bemeje ko yangwa cyane na Satani kubera uburyo afite ubukana bukomeye. Bikira Mariya kandi asaba abantu kuvuga ishapule y'ububabare burindwi. Ariko igitangaje ni uburyo kuri ubu kuvuga ishapule bifatwa nk'ibitagezweho. Ubutumwa bwa Sœur Mariana n'ubwa Bikira Mariya nyina wa Jambo ikibeho bukwiye guhitura abantu muri iki gihe, bakarushaho kwemera Imana ndetse no kugira ukwicuza kugira ngo bakize roho zabo ndetse n'iz'isi yose. Kanda subscribe kuri iyi channel ya Kiliziya Imwe, ukomeze ujye ubona amakuru, ubusesenguzi n'ibindi bitandukanye bishingiye ku kwemera kwa Kiliziya Gatolika.